uwambara ubusa ararata iki undi adafite, twese tudafite. Kwambara ubusa kwambara ubusa, nta dini iribaho ryo kwambara ubusa, nta muryango ubaho kwambara ubusa. Ariko burya kwambara ubusa ntabwo ari bwa busa, burya bambaye ubusa no mu mutwe. I'd like to ask the Vice President. Tawal Africa, the Africa we all love. What has she done to question my loyalty to this country? 55 countries that make up the African continent. Oh my God. Tawal Africa, the Africa we all love. Tugeze kuri wari ushinzwe ibikorwa, tugeze atangira gusaba imbabazi ati naribagiwe, ati mutubabarire twaribagiwe. Okay, ukabaza undi ahubwo ati twarabikoze. Mugeze mwakoze biki? Mugeze wajya ugasanga ibyo yakoze ni ibindi bitandukanye n'ibyo mwumvikanye. Utse ko wakoze ibintu bitandukanye n'ibyo twumvikanye, habaye iki? Ati nagira ngo turareba, ati nagize ngo, ati ibindi bintu birebire. Okay, niba waragize ngo, niba hari ikindi wabonye cyari kinyuranye n'ibyo twumvikanye kizima ugomba gukora, kuki se utasubiye inyuma ngo natwe twese tubimenye, tuvuge ko hari inama twungutse dukwiye kuba dukurikiza? Habaye iki? Mu ncamake umuntu yera ko asaba imbabazi gusa. Ibyo rero ntabwo ari ikibazo kinini, ibyo birasanzwe, umuntu yakora ikosa, ibyo rwose kuri ibyo nta nubwo ari cyo kibazo. Ariko iyo bibaye rimwe ku muntu umwe ukabisabira imbabazi, uwo muntu ejo bikongera bikagenda gutyo, ejo bikongera bikagenda gutyo, ntabwo biba bikiri ya makosa akorwa gusa kubera ko uri umuntu. Uko abantu bakora amakosa, byabaye ikosa ryahindutse icyaha. Ni icyaha, ntabwo bikiri ikosa risanzwe ry'abantu bakora. Ibyo rero bigahoraho, ukwezi kugashira, ugashira, ibiri gashira, ari abantu basubiramo batyo buri munsi. Hari ubwo rero bigeraho noneho kwibaza utari ko se amaherezo azaba ayahe, ku buryo bworoshye kandi abantu benshi bakunze kunyuramo, babiragiza ubushobozi bundi buturenze. Ubwo babihunze, babiragiza, tukajya kubisengera, tukajya buriya ni uko bihunga, ntabwo ari ikindi, kuko ibyo usaba waranabihawe, ahubwo ntubikoresha. Bigaragarira, there will be results or no results. Nta rundi rubanza. Naho n'ujya gusaba, niyo wajya usaba, abagatolika niyo basoma n'iki, amashapure, niyo wasoma amashapure 20 ingahe,
nta kizavamo kubera ko ibyo uriho usaba urabifite warabihawe ahubwo ntubikoresha ahubwo nuko abo tunasenga cyangwa ibyo bwa bushobozi tutavugana nabwo ngo gutyo hari abavuga ko bavugana nabwo ariko ngenzi ko bikigoranye biragoranye ariko niba twavuganaga n'ubwo bushobozi ku buryo bworoshye gutyo rwose buba butubwira batari wowe urashaka iki wansabye iki ndakiguha ahubwo wagombaga kugikoresha kugira ngo ugere kuri iki ntabyo wakoze ubu urasaba iki keretse niba usaba ngo abe aricyo ukigukorera ntabyo rero ubwo ni ikindi kibazo tugomba kwibaza rero twebwe nk'abantu mu byo dushinzwe ubushobozi butandukanye dufite ariko bufite aho bugarukira ugomba gusubira inyuma utari kumbikoresha iki ba bandi bavugaga who have arrived where there is no such arrival kuko niyo mpamvu niyo waba wageze aho washakaga hari ahandi hagusaba kugera igihe uriho biragusaba guhora ubona aho ugomba kugera ushaka kugira ngo uhagere nanone reka mbigarure mu buzima bwacu busanzwe nk'abantu inzego za leta reka mbe zishyize iruhande ariko hari n'ubuzima busanzwe bw'abantu bw'imibanire bw'imico bw'imikorere bw'ibiki murabizi hano ndetse kenshi nidufata umwanya nk'uyu ujye utuviramo gushaka kugira ngo tubitware hanze hariya ibi tuganira nuko twahuriye hano n'ibyo tuvuga erega nabyo ni uburere ubu turi mu burere buduha gutekereza neza no gushingira ibikorwa byiza kuri ibyo dutekereza reka njye hanze mu buzima busanzwe mbona raporo hafi buri gitondo cyangwa se mu cyumweru mba mbonye nyinshi zimbwira ko abantu bifashe hirya no hino ese mu gihugu abantu bafite barihaza bakigaburira bafite ibyo kurya twarejeje cyangwa abantu barashonje cyangwa izindi zikaza zimbwira ziva mu bapolisi zimbwira haraye habaye za agisida 20 n'izi ngizi kuva hariya muri bo 50% zabaye kubera ko bari basinze abantu baraye bicanye hari abantu bapfuye bazi indwara undi yaziki undi mugore yaratemwe n'umugabo we rimwe na rimwe biba the other way around ariko nibyo bikeya kurusha ibintu byinshi abandi twafashe abantu bangana batya twasanze bari mu biyobyabwenge kubikoresha uburyo bari bwo yona umubare wa abana bashakanye ejo bundi b'imyaka 20 umwe n'ikenda undi n'itanu bashakanye n'uwa 30 bakiri muto y'abashakaniye ntabwo ari intambara ntabwo ari ukurwana hagati yabo buri munsi bashakanye bagira umuryango utuze amahoro ndetse
umere neza ugenda ukura, ntabwo ari ukwirirwa abandi rero abana batoya ku mihanda njya mbibona, njye nkurikira ibintu no kuri social media no ku intambara zirirwa zirihuza abana bato bambara ubusa bakajya ku muhanda bakambara ubusa uwambara ubusa ararata iki undi adafite, twese tudafite, kwambara ubusa kwambara ubusa nta dini iribaho ryo kwambara ubusa, nta muryango ubaho wo kwambara ubusa, ariko burya kwambara ubusa ntabwo ari bwa busa, burya bambaye ubusa no mu mutwe, ni ubusa buri mu mutwe, nicyo kibazo, niho bishingira. Mbwira rero ukuntu wakwemerera umuryango nyarwanda kubaho gutyo, ukibwira ko nubwo twicaye hano twebwe nk'abayobozi mu nzego zitandukanye, inshingano tuzaba twuzuza ni izihe? Ni izihe? Tuzibaze, ni izihe? Ni izambika ubusa abanyarwanda, uko abana tubarera, ariko ari abana, ari abakuru, ari iki, nuko turerwa, uko turera. Ba bandi rero navuze b'ibiyobyabwenge ugasanga mu bakuru, abantu bakuru mu muryango, ariko bya biyobyabwenge nibyo bivamo ingaruka zindi z'imiryango guhora irwana buri munsi. Wanakwicaza n'abantu ukababaza turi murapfa iki? Hakazamo rero bya bindi buri wese yumva ko ari uri mu kuri, ntawe ushobora korohera undi ngo babiganire bakemure ibyo ushaka, ineza ushaka niyo n'undi ashaka. Uruhare tugira twebwe nk'abayobozi, baba mu madini, baba muri leta, ni uruhe ruhare tugira rwo kugabanya ibyo bintu muri twe, mu miryango, hanze? Turebe hirya tubyihorere, tuvuge ngo bibe uko bishatse, twaba tumaze iki? Twaba twebwe inshingano zacu ari izihe? Tugende duhere mu ikuzo gusa, twirebe, twumve ko turuta abandi cyangwa dukora, ariko abandi bibe uko bibaye. Ntabwo wujuje ya nshingano, urabeshya. Ikintu cyo kubeshya, cyo kudakoresha ukuri, ubuyobozi ubwo ari bwo bwose, bwaba ubwigisha mu madini, bwa bushobozi buri mu nzego za leta, ariko noneho bitari n'ibyo, ntabwo rega abantu bose bari muri leta cyangwa bari mu madini. Ubushobozi n'ukuri bukwiye kuba gukoreshwa no mu bantu gusa, mu miryango, umuryango wawe, nta ushyize idini iruhande ugashyira ko leta iruhande, no mu muryango wawe ikiganiro ugirana n'umuryango wawe gishobora gufasha kubaka ni ikihe? Ukwiye kubyibaza buri munsi.